Banyarwandakazi, inshuti bakunzi urubuga biza tubireba, turabasuhuje. Turi kuwa gatatu tariki 14 ukwezi kwa 10 umwaka w'2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba, mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomsene Mporamusanga. Twongere tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera amahano abera mu muryango nyarwanda, cyane ko ayo mahano ariyo yagiye atuma igihugu cyacu kigwa mu kangaratete. Nkuko mubimenyereye rero, uyu munsi twongeye kubatumiriza Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana muri kino kiganiro kugira ngo tugerageze kubasesengurira cyangwa se kuganira ku ngingo zitari nyinshi zigera nko kuri 3 gusa. Reka rero tudatinze muhe umwanya asuhuze abaduteze amatwi. Bwana Jean-Marie Vianney Ndagijimana, Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana, ndagira ngo ngusabe usuhuze abaduteze amatwi. Urakoze Jeanne Paul Mporamusanga kuba umpaye nanone umwanya wo kugira icyo nageza ku bakunzi tubireba tugaceceka. Biza nagushimiye cyane, kandi ndashimira n'abakurikira iki kiganiro bakomeje kutwereka ko ibyo tubabwira babyishimira, ko tubafasha gutekereza no gusobanukirwa amateka y'igihugu cyacu n'ibibera mu Rwanda muri iki gihe. Urakoze cyane. Urakoze cyane bwana Ambassadeur, ni ngewe ugushimiye kubera umwanya wigoma kenshi kugira ngo uze ufashe abakunzi biza tubireba tugaceceka. Nkuko rero nabivuze, ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ntabwo kiri butinde cyane, ingingo tuganiraho ni nkeya, ariko ndagira rwose ngo tudatinze tuzinjiremo tugerageze kuzisesengura, ari nako dusaba abakunzi bacu kujya batwandikira bakaduha ibitekerezo, bakatugira inama aho bumva wenda ibyo twavuze atari ko biri, bakatubwira bati aha mwibeshye, kugira ngo tubashe kwikosora. Ariko kandi tunabashishikariza gukomeza gusangiza bagenzi banyu ibiganiro byacu kugira ngo turusheho kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro, wubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu, wubaha amahame ya demokarasi ndetse ukubaha n'amategeko. Bwana Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana, mu minsi yashize twigeze dukora ibiganiro ku mwana w'umukobwa witwa Laure Uwase, akaba ari umwana ufite se witwa Nkundakozera. Ni famiye iba mu gihugu cy'Ububiligi. Uyu mwana w'umukobwa rero akaba ubusanzwe akazi ke ni umwavoka, ariko mu minsi yashize yatorewe, igihugu cy'Ububiligi cyamutoreye kujya muri komisiyo igomba kugenzura uruhare rw'Ububiligi mu bukoloni bwakozwe mu gihugu cya Kongo, mu Rwanda no mu Burundi, ubukoloni bwakozwe nyine n'igihugu cy'Ububiligi. Ibi rero bigitangira barimo bajonjora abo bantu, igihugu cy'u Rwanda cyagerageje gutanga abantu bacyo cyumva cyifuza, ariko muri abo bantu ntihagira n'umwe utoranywa, hatoranwa Laure Uwase. Ibyo rero byabaye ikibazo gikomeye cyane, ndetse bivugwaho byinshi n'abategetsi, kugeza ubwo nyuma rwose leta y'u Rwanda yanze kuvirira, biba ngombwa ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yandikira inteko ishinga amategeko y'Ububiligi babasaba ko uyu mukobwa Laure Uwase yakurwa muri iyo komisiyo. Ibyo rero leta y'Ububiligi yakomeje kubigenzamo makeya no guceceka, bigeraho batangira kuvuga bati ese ni iki gituma Ububiligi bwica amatwi mu kibazo cya Laure. Ariko kuwa mbere w'icyumweru cyashize kitari iki turimo, umwe mu badepite bagize iyo komisiyo yahagurukije ikibazo ubwo iyo komisiyo yari iteranye n'inteko, avuga yuko asaba yuko Laure Uwase yakwirukanwa muri komisiyo. Icyo gihe rero ntabwo byakunze kuko we yifuza ko yasohorwa muri ako kanya, ariko bamwizeza ko kuwa mbere w'iki cyumweru turimo icyo kibazo bazakigaho. Kuri uyu wa mbere rero nkuko byari biteganyijwe, iki kibazo cyarizwe, ariko birangira inteko ishinga amategeko y'Ububiligi yemeje yuko Laure Uwase agomba kuguma muri komisiyo nk'impuguke
izafatanya n'abandi kugaragaza ibibazo byaranze ubukoroni bwakozwe n'igihugu cy'Ububiligi mu karere k'ibiyaga bigari. Nzi yuko uri umwe mu bantu bagiye bakurikirana iki kibazo cyane, ndetse nabonye no kuri Twitter yawe hari message watanze. Ndagira ngo ntabikuvugiye nkubaze mu by'ukuri, nyuma yuko wumvishe iki kintu wabyakiriye ute bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana? Wakoze cyane guhera kuri iyo ngingo y'ibinyoma, gusebya no gutuka umukobwa wacu Laure Uwase, bamuhishyira ibintu atigeze akora, akoresha ideoloji y'ikinyoma FPR imenyereje abanyarwanda. Narishimye rero cyane kandi narabigaragaje kuri Twitter, kuko FPR n'abantu bayikorera hanze no mu gihugu baratsinzwe, bamenyereye ko ibyo bavuze byose amahanga ahita abyemera, kugeza aho bashaka kwigira abampatsi ibihugu, bashaka kujya gufatira ibyemezo Ububiligi, Amerika, Ubufaransa, bagashaka gutegeka ibyo bihugu gukurikiza ibyifuzo byabo, bahungabanya abenegihugu b'Abafaransa, b'Ababiligi, b'Abanyamerika bakomoka mu Rwanda. Bagomba kumenya ko ibyo bintu bitagishobotse. Igihe cy'ibinyoma kimaze kurenga, bashatse bakwitonda bagatangira kubaha abanyarwanda bose aho bari, ntibashake kuhagerekaho kabutindi, kuhagerekaho ibyaha batigeze bikora. Ubwo tugarutse kuri Laure Uwase, nagira ngo ngewe ku giti cyanjye menyeshe cyane cyane we uko yatsinze urugamba rukomeye kandi adatukanye, adasebanyije. Ngashimira n'ababyeyi bamureze, kuko bamureze neza. Uriya mukobwa wacu muzi ngewe hashize imyaka irenga 10 ndakeka, kuko ari mu banyarwanda b'urubyiruko batangiye gutangaza ibirebana n'u Rwanda, batangiye gukoresha tekinoloji. Nibuka ko Laure Uwase yari afite ikintu kimeze nka televiziyo atarajya mu mashuri, ataratangira university. Hafi buri munsi yasohoraga amakuru avuga ibibera mu Rwanda, akorana commentaire kandi abikorana ubwenge n'ubwitonzi. Noneho batangiriye amashuri kubera imirimo myinshi, kuko ni narabaje nti kuki Laure yahagaritse ya televiziyo, barambwira bati ubu bararwana n'amashuri ntabwo yabifatanye. Ariko mu byo yavuze byose, kuko nakurikiranaga ibiganiro bye, nta na rimwe nigeze numva ajya mu byo guhakana jenoside cyangwa kuvuga ibintu by'amoko ngo arengere bamwe atoteza abandi. Ibyo bintu ntabwo nigeze mbyumva kuri televiziyo za Laure. Ibyo yandikaga hirya no hino narabikurikirana, kuko navuga nti byibuze ubwa mbere tubonye umwana muto ugaragaza ko yishimiye kumenya ibibera mu Rwanda no kubikwirakwiza kandi akoresheje ukuri. Ubwo rero biriya batangiye, wabivuze uti Ububiligi bumaze kumushyira muri iriya komisiyo, u Rwanda rwarahagurutse, intore zose zirahaguruka hirya no hino, yewe n'abanyamahanga bafite uburenganzira bwo kuvuga iby'u Rwanda. Abarundi hari gurupe y'Abarundi yahagurutse itangira kubeshyira Laure, bandika ikintu bavuga ko badashaka ko uwo munyarwandakazi ajya muri komisiyo y'amateka, kandi ari Abarundi. Ntabwo barusha Laure kumenya cyangwa gukunda u Rwanda. Mwabonye ko hari n'indi petisiyo yakozwe n'abantu benshi, barimo abarimu muri za universite, abanyamakuru nk'aba Mukamabano n'abandi benshi bahagurutse bavuga ko uwo mukobwa ari kabutindi, ko atagomba kujya muri iyo komisiyo. Urumva rero ko leta y'u Rwanda n'intore zikorera, zaba iz'abanyarwanda cyangwa iz'abazungu cyangwa Abarundi cyangwa abandi, zaratsinzwe mu by'ukuri. Zaratsinzwe, bibwiraga ko icyo bavuze, icyo za lobby zabo zishatse aricyo kigomba gukurikizwa. Natwe ariko ntabwo twicaye, ntabwo twarebereye ngo duceceke. Muri hari ibikorwa byinshi byagiye bikorwa, umuntu ku giti cye akandika ashingana Laure, asobanura ikihishe inyuma yari yatotezwa riturutse mu Rwanda, agasobanura amateka ya Laure Uwase, agasobanura n'amateka y'abamurwanya, kugira ngo abadepite b'Ababiligi bumve neza igihe cyo gufata icyemezo bazashishoze. Navuga icyo navuga wenda tutashyize ahagaragara, kuko ntacyo byari bimaze kubisohora kandi icyemezo kitarafatwa, nuko twebwe mu rwego nyunguranabitekerezo rwa société civile n'amashyaka ya politike ya opposition twandikiye bariya ba parlementaire
perezida wa komisiyo twaramwandikiye, twandikira n'abandi bayirimo, twandikira n'abandi bagomba gufata icyemezo tubasobanurira ko ibyo binyoma babeshyira ko twebwe tutabishyigikiye, ahubwo ko twifuza ko bakoresha inararibonye yabo bagashyira mu gaciro, bakibuka ko Loro ari umubirigikazi udafite icyaha yaba yarakoreye mu Bubiligi, ko atigeze ahakana jenoside nk'uko bamubeshyera, amarangamutima yo gupfobya jenoside ko ntayo yigeze agira. Twarabandikiye rwose kandi tuzi ko iyo barwayi yagize ikimarira abafataga icyemezo. Natwe twese dukunze guharanira ukuri n'ubutabera, haba mu Rwanda haba no mu mahanga yose, cyane cyane mu Bubiligi aho Loro Uwase atuye afitiye n'ubwenegihugu. Ubwo rero rwose byaranshimishije njyewe, kuko mu rwego nyunguranabitekerezo nkurikirana ibibazo nk'ibyo ngibyo, hakaba n'ubwo umuvugizi, ariko hariya twabyanditse twese dushyiraho na lisite y'imiryango yose 39 twandikiye abo mu nteko nshinga amategeko, kandi nzi neza nk'uko nabivuze, nzi ko bakurikije ibyifuzo byacu n'iby'abandi benshi, imiryango nyarwanda, abantu ku giti cyabo banditse, Ababiligi, Abafaransa n'abandi bakunda ukuri ku mateka y'u Rwanda. Nicyo naba mvuze kuko ni icyemezo kandi kuko gikwiye gushimisha abanyarwanda bose baharanira ukuri, baharanira ubutabera, baharanira ubureshyi hagati y'abanyarwanda, kuko kiriya kintu warakigaga ugasanga harimo bya bindi byo kwironda, kumva ko bamwe aribo bazi ukuri, ko aribo bafite uburenganzira bwo kuvuga amateka y'igihugu cyacu. Ntibibuke ko icyitwa diversite niyo ntwari ikomeye, nibwo bukungu bwa mbere bw'u Rwanda. Niyo wasanga Loro batamwishimiye, bakeka ko azavuga ukuri ku mateka ashobora kubangamira ingoma ya FPR, nabo ntibashyiremo umuto ungana na Loro cyangwa umukuru uzi amateka azavuguruze Loro igihe nikigera, ariko bareke kumutoteza no gushaka kumukuza, kumwamburana ko icyizere Ububiligi bwamugiriye. Naho naba mpagaze kuri icyo kibazo. Urakoze cyane Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Nk'uko rero bivugwa mu Kinyarwanda, burya ababurana ari babiri byanze bikunze haba harimo uwigiza nkana. Twizere yuko baba abaharaniraga ko Loro Uwase yakurwa muri iyi komisiyo, baba n'abaharaniraga yuko yayigumamo, twizere ko bose hari isomo bizabaha. Bwana Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, ku munsi w'ejo uwitwa Depite John Rukumbura yumvikanye kuri radiyo avuga ko mu by'ukuri ngo biteye agahinda kubona Ububiligi bufata umuntu nka Loro Uwase ngo bukamushyira muri komisiyo ngo yo kuvuga kuri jenoside yakorewe Abatutsi, mu gihe bivugwa ko iyi komisiyo yagombaga kwiga ku bigendanye n'ubukoroni bwabaye muri kariya karere. Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, utekereza ko ibi bintu Depite John Rukumbura yavuze yabitewe n'iki? Utekereza ko nuko atabizi, nuko atazi icyo komisiyo izakora, cyangwa nuko mu by'ukuri iyo hagira undi woherezwa muri iriya komisiyo hari ikindi cyari kuvugirwamo kitari ubukoroni gusa? Nawe urabyivugiye, mu by'ukuri iriya komisiyo ntabwo ari iyo kwiga jenoside imwe cyangwa nyinshi zabereye mu Rwanda, ntabwo ari cyo igamije na busa. Ni ukwiga ukuntu Ububiligi bwakoronije u Rwanda, u Burundi na Kongo, bakiga uko Ububiligi bwifashe, ingaruka z'ibikorwa n'ingaruka z'icyo gikoroni, noneho bagafata imyanzuro ihuje n'icyo babasaba. Jenoside yabaye muri 1994, u Rwanda rwari rwaragiye mu bwigenge hari hashize imyaka 32. Uwo mudepite rero niba nyumva umubwire ko nakoreka mubwire aribeshya igihe, akwiye gusubiza ubwenge ku gihe, akamenya ko ibyo muri 1994 atari Ababiligi babiteje, nitwe Abanyarwanda twicanye. Ndavuga 1994, ariko navuga kuva muri 1990 aho FPR itereye, na nyuma ya 1994
ukuntu mu Rwanda hakomeje kumeneka amaraso ndetse n'ubu abantu barakicwa bazira icyo bari cyo cyangwa bazira ko batavuga kimwe na leta ya FPR. Biriya bintu rero ni ibintu bikwiye gucika. Ikibaye cyose ku isi, abantu bo mu Rwanda iyo bafashe, niyo bari muri Loni bakiga ibibera mu bindi bihugu, baravuga ngo ariko ngo mwibuke ko mu Rwanda habaye genocide, ngo ni ukuvuga ko twebwe dufite uburenganzira bwo gukora ibyo dushatse. U Rwanda ruratera Kongo, barubaza impamvu rwabikoze, bati iwacu habaye genocide. U Rwanda rurajya kwiyenza ku Burundi, rugatera Uburundi rukica Abarundi, barubaza impamvu, bati twakorewe genocide. U Rwanda ruratera Uganda, bakica Abaganda, bakohereza abamaneko babo kujya gushimuta abantu Uganda, bababaza bati habaye genocide muri South Africa n'ahandi hose. Icyo kintu cyo gucuruza genocide yakorewe Abatutsi, leta ya FPR igicikeho, kuko ababyeyi bacu bishwe muri icyo gihe, nubwo bicwaga n'interahamwe, abo twita interahamwe, ariko interahamwe ntizabikoze zonyine, hamwe na hamwe zari zifatanyije n'abatekinisiye ba FPR. Kandi bajya bibuka ko no mu babujije amahanga gutabara kugira ngo genocide ihagarare, ni FPR yari ku isonga. Njyewe ubwanjye ubwo natabazaga nkavuga ku maradiyo bakampamagara batari ko iyo genocide urayishaka biki, ko hari gupfa abanyarwanda bo mu moko yose, ari FPR bivuga. Bajya muri Loni bakavuga bati muramenye ntimuvuge genocide. Ambasaderi wa Amerika wari muri Conseil de Sécurité muri 1994 ibyo yabitubwiriye mu nama yo muri 2014 yabereye La Haye, ati FPR yaraza ikatubuza kwiga ikibazo cya genocide, bakavuga ko nta genocide hari, ko tutagomba gutabara, ko bazabyikorera. Icyo kinyuma rero cyo gushaka gucuruza genocide yakorewe Abatutsi, babeshya ko aribo bayihagaritse kandi aribo benyegezaga, aribo babuzaga abashaka gutabara. Mwibuke ko n'Abafaransa bajya kuza baravuze ngo tuzabarasa, ngo tuzabafata nk'abanzi, kandi bakije abantu benshi cyane mu Rwanda. Abafaransa bakije abantu benshi cyane cyane muri Cyangugu, Kibuye na Gikongoro, n'Ibutare, ndetse bigeze kuhagera bajya gukiza aba Musenyeri Gahamanyi n'abandi. Ariko FPR uyu munsi ikomeje gucuruza genocide, nihahisha, niyo ibinyoma byayo ishaka ko bifatwa nk'ukuri, niho yicisha. Urumva ntabwo twabyemera ibyo, ntabwo twabyemera. Uwo mudepite mubwire ko yibeshye isaha, yibeshye ukwezi n'imyaka 94, ntabwo ari 61 cyangwa 59. Rwose ibyo byumvikane neza. Ntabwo u Rwanda rwo ruzajya rugena ibikorerwa mu bihugu by'amahanga. U Rwanda rushaka kwigira mpatsi ibihugu kandi butabifitiye ubushobozi, kuko bukoresha ikinyoma. Abazi ukuri barahari, Ababiligi bazi ukuri, Abafaransa bazi ukuri, Abanyamerika bazi ukuri, nubwo bakomeje kujya babahishira, ariko igihe kirageze kandi nabo barabibona. Hari ukuri kutazongera gushishikwa, ikinyoma kiratsindwa tubibona. Kaya Lore Uwase yabigaragaza ko ukuri kugenda gutera imbere, ikinyoma kigasubizwa inyuma. Bose ni umudepite n'abandi bavuga nkawe na leta y'u Rwanda bakwiye kwisubiraho, bakemera, bakamenya ko Abanyarwanda twese tureshya, bakamenya ko Umunyarwanda uri mu mahanga badashobora kumufata nk'uko bafata abo mu Rwanda barya bicayeho, tukagira amahoro twese kimwe, umutekano ugakwira ku Banyarwanda hose, ari abo mu gihugu ari n'abo mu mahanga. Nuko nabisubiza. Murakoze. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Genocide rero yemewe kandi ikemerwa n'umuryango mpuzamahanga, ni yabaye muri 1994, ariko hari utwandikiye aratubwira ati birashoboka yuko John Rukumbura iyaba ari we wagiyeyo yari kuba agiye kuvuga ko genocide yatangiye muri 1959, ndetse ko abakoloni b'Ababiligi bayirebereye. Ubwo ibyo ngibyo ndatekereza yuko wenda ntawamenya icyo yari kuvuga iyaba ari we wagiyeyo, ariko icyo Abanyarwanda bakwiriye kwishimira ni umunyarwanda uhawe inshingano ku rwego mpuzamahanga, uwo ari we wese, ataba nta kwita ku bwoko, nta kwita ku karere. Ubwo rero tuvuge rwose ngo Lore Uwase, genda uhagararire u Rwanda muri iyo komisiyo nk'umunyarwanda, kandi twizere ko uzasohoza inshingano yawe. Akandi nakabazo nakubaza Ambasaderi kuri iki kibazo, genocide
yabaye Laure Uwase afite imyaka 2. Niki mu by'ukuri wabwira abasaza nk'aba ngaba, kuko ntabwo ari ukumbura gusa, hari abandi nkawe bakunze kuvuga ibintu nk'ibi ngibi. Gufata umwana w'imyaka 2, jenoside yabaye afite imyaka 2, ukamugerekaho jenoside, ukamushyiraho ingengabitekerezo za jenoside, mu by'ukuri ibi bintu niki wababwira ku rwawe ruhande? Icyo nababwira ntabwo ari kuri Laure gusa, nababwira ko iyo ngeso bagomba kwicikaho y'ikinyoma. Ntabwo ari Laure Uwase bita umujenosideri gusa, n'abafite amateka azwi ko bayirwanyije, ko babizize, ubu baritwa abajenosideri. Nkanswe umwana w'imyaka 2, Laure Uwase ntabwo ari umujenosideri, kuko keretse niba abana babo bafite imyaka 2 bashobora gukora jenoside, niba batekereza. Abenshi muri bo barabyaye, bafite abuzukuru. Niba bibwira ko umwuzukuru wabo ufite imyaka 2 ashobora kwitwa genosideri kubera ko FPR yakoze jenoside, aho ngaho twakumvikana badusobanurira. Ariko twese uko tubibona, byose babikora kugira ngo barebe ko ibyaha bakoze byabahanagurwaho cyangwa abanyarwanda ntibabimenye. Ariko bakibagirwa ko ibihe byahindutse, ko igihe cyihuta muri iki gihe. Bakibagirwa ko muri iyi minsi dosiye ikomeye ku Rwanda, cyane cyane ku ngoma ya FPR, ni dosiye y'ikitswe raporo mapping igaragaza ibyaha FPR yakoreye muri Congo, ikabikorera abanyarwanda b'impunzi cyane cyane abo mu bwoko bw'abahutu, ikabikorera impunzi z'abarundi zari muri Congo, icyo cyaha ikagikorera abahutu b'abanyekongo, ikagikorera n'abanyekongo muri rusange. Bagomba kumenya ko iyo dosiye bashatse niyo bakurikirana, bakareba ukuntu bazasaba imbabazi abo bakoreye icyo cyaha, bagasaba abanyekongo imbabazi, bagasaba abanyarwanda biciye muri Kongo imbabazi, kuko ntibashobora kubihakana ko babikoze. Raporo ya Loni irabihamya, ivuga ko bakoze ibyo bita ubwicanyi bw'intambara, ubwicanyi mponyora abantu, ndetse n'ubwicanyi mponyora bwoko, aribyo jenoside. Ubwo rero bashatse bava kuri Laure bakajya mu byerekeye raporo mapping, kuko ifite urugendo rurerure, ariko urugendo ruri kwihuta, bakwiye kubyitondera bagacisha make. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana kwibutsa abanyarwanda ko rwose aho turi hirya no hino nk'abanyarwanda, baba bari mu gihugu abari hanze, dukwiriye kuba twemeranywa kuri ibi bintu ko habayeho jenoside yakorewe abatutsi ikozwe n'interahamwe, ndetse na bake mu baturage bivanze nazo bahagarikiwe na guverinema y'abatabazi. Tukanemera uruhare rwa FPR Inkotanyi yayigizemo, yanga ko ONU itabara, ndetse bikanavuga ko yagiye icengezamo abatekinisiye babo. Ariko tukanavuga no kuri iyi mapping report, aho bivugwa ko ingabo za APR zagize uruhare, cyangwa se RDF zagize uruhare mu gutsemba inyoko muntu, cyangwa se gukora ibyaha byo mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo, babikorera abanyarwanda cyangwa abanyekongo n'abarundi. Ambasaderi rero ukomoje kuri iki kintu cya mapping report, ndagira ngo tukigarukeho gatoya, kuko nyuma y'uko Dr Denis Mukwege agahagurukana imbaraga asaba ko hashyirwaho urukiko mpanabyaha ruzaburanisha abagize uruhare muri ibi byaha bivugwa muri mapping report, leta y'u Rwanda yakomeje kubirwanya, ndetse nawe ubwe itamuretse, kugeza ubwo umuryango w'abibumbye umushyiriraho abarinzi bihariye. Ariko noneho muri iyi minsi hamaze gusohoka article zigera kuri 3 zivuga ku ngabo za Kongo zaje gufasha leta y'u Rwanda mu 1990 ubwo FPR Inkotanyi yari iteye. Wasoma izo article ukabona bisa naho abazandika baba bagamije kwerekana ko kuba ingabo z'u Rwanda zaragiye muri Kongo byahwana no kuba ingabo za Zaire ya Mobutu zaraje mu Rwanda muri 1990. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ibi bintu birasa cyangwa byafatwa kimwe? Icyo nacyo ni ikinyoma kiranga iriya leta, kuko ibyo bavuga ni nabyita ikise,
no kubona ikinyoma cyawe kigenda kidandabirana ugashaka gutanga ingero kandi zitagize aho zihurira n'ukuri. Kongo ni ukuvuga Zaire ya kera, cyari igihugu gifite ubuyobozi, perezida wacyo yitwaga Mobutu Sese Seko Kumbendu wa Zabanga. U Rwanda rufite perezida witwa Juvenal Habyarimana. Abo rero nibo bari bahagarariye ibihugu byabo, bafite leta yemewe n'amahanga bishingiye kuri souverainité, ni ukuvuga ku bwisanzure bw'igihugu. FPR itera rero, u Rwanda rwari rufite uburenganzira bwo gutabaza inshuti kandi rwarabikoze. U Rwanda rwari rwarasinyanye amasezerano mpuzamahanga, amasezerano bari barasinyanye n'ibihugu nka Kongo, Zaire nyine icyo gihe, Ububiligi, Ubufaransa, Amerika, Egypte, Afurika y'Epfo n'ibindi bihugu byinshi byagiye bigira uruhare. Burya nubwo bavuga Kongo bakavuga Ubufaransa n'Ububiligi, ariko hari ibindi byadufashije ku bundi buryo, byaduhaye intwaro. Ibyo bihugu ndabizi kuko icyo gihe narabikurikiraga. Maze rero perezida Habyarimana na guverinoma ye bari bafite uburenganzira bwo gusaba inshuti bashatse kuza kubafasha, cyane cyane ko muri icyo gihe byagaragaraga ko u Rwanda rwatewe na Uganda. Nabyo ntitukaye tubyibagiwe. Itariki ya mbere y'ukwa 10/90, umuntu washoboraga kuba yabeshya ngo azi abateye yari kuba yibeshye, kuko icyari kizwi nuko haje abasirikari benshi, bavuga ko bageze nko ku 3,000 bari mu makamyo y'ingabo za Uganda, bambaye uniforme ya Uganda, bavuga Uruganda, bakoresha ibyuma bahawe na Uganda, bafite za blende, bafite n'ibindi, nubwo byose bitazi uyu munsi umwe. Kuri twe abenshi kandi koko byari byo, twari twatuwe n'u Rwanda na Uganda. Wari uyoboye izo ngabo yitwaga Fred Rwigema, wari umuntu ukomeye cyane mu gisirikare, yigeze no kuba ministre wa defense cyangwa vice ministre, ari umugenerali wa Uganda. Nta muntu wumvaga ko generali uyobora ingabo za Uganda yaza mu Rwanda, yagera ku mupaka agahindura ikoti ati mbaye umunyarwanda nateye. Icyo gihe rero iyo watewe n'abanyamahanga ndetse niyo watirwa n'inyeshyamba, none se muri FPRT ntiyatabaza? Abafaransa baratabaye hashize iminsi 4-5 dutewe. Abanyekongo baratabajwe, baratabara baza gufasha u Rwanda. Ababiligi baratabajwe, baratabara bohereza abasirikari b'abakomando babo. Icyo bakoze bageze mu Rwanda nuko bahawe inshingano, bazihawe na leta yayoboraga igihugu, irababwira iti mwebwe muzadufasha muri ibi, mwe muzadufasha muri ibi. Abanyekongo bahawe inshingano yo gufatanya n'abafara kurwana kuri terrain nk'abasirikari. Barabikoze, ariko bari batumiwe na leta yayoboraga icyo gihugu muri 90. Tugarutse rero kuri kiriya kigereranyo, abo bandika izo article bavuga ngo na FPR yari ifite uburenganzira bwo kujya muri Kongo. Niba nyereka ahantu mu perezida Mobutu na guverinoma yayoboraga, ahantu basinye batumira u Rwanda kuza kurufasha kurwana, sinzi no Mobutu yari kurwana nawe, nzavuga ntimufite ukuri rwose. Icyabaye ahubwo nuko inyeshyamba zateye Kongo zaturutse mu Rwanda. Muribuka ko hari abari bayoboye icyo gitero babyivugira bavuga bati twahuriye mu biro ahangaha, Kabarebe adusaba kuzatera, atwumvisha uko tuzabigenza, atwemerera ko bazaduha ibikoresho byose, atwemerera ko tuzafatanya na ko Kabila ariwe uzaba ari mukuru muri twe. Ibyo niko kuri. Batera ntabwo kuri ambasaderi, ni nako kuri, nta banga ririmo, ni ibintu byari birimo ingabo z'u Rwanda, kuko baragiye barinda bagira Kinshasa, bigeza naho General James Kabarebe yinjira muri etat major y'ingabo za Kongo. Abashefu yazinjiyemo aho bafatiye ubutegetsi, ariko batera ntabwo bari batumiwe na guverinoma ya Kongo, ahubwo barayiteye. Ntabwo rero bagereranya natwe twatumyeho Abafaransa, Ababiligi, Abanyekongo n'abandi bakadufasha, kuko twari dufite guverinoma ifite izo nshingano zo kurengera ubutaka bw'igihugu. Kugereranya n'abateye bafatanyije n'inyeshyamba ntaho bihuriye rwose. Nyuma yaho aho bagiriye muri guverinoma ya Kabila, amaze gufata ubutegetsi mu buto yahunze, ibyo ni ibindi bazabitubwire neza. Bavuge bati mu gihe twari mu butegetsi bwa Kongo, General Kabarebe ari we chef d'état major,
niho twishe bariya abanyarwanda, niho twatsembatsembye abanyekongo n'abarundi. Bazabivuge, icyangombwa si ukuvuga ngo twaratumiwe. Ese abafaransa, abanyekongo, ababiligi ko batumiwe, Kigali ifite ukuntu yagaragaza ko bagiye gutsembatsemba abaturage ba Kongo, ariko bo bararegwa. Abarenga miliyoni 6 cyangwa 8 biciwe muri Kongo bararegwa, ibihumbi 300 cyangwa birenze by'abahutu b'abanyarwanda baguye mu mashyamba bagenda FPR babombarda, aho bakubitaga udufuni, aho batwikiraga, aho babajugunye mu byobo, aho barasiye ku biraro bashaka gukiza amaguru. Ibyo ngibyo bagomba kuvuga bati ikinyoma ntaho kizagera. Nanone ntabwo byoroshye kwemera icyaha, ariko icyaha cyagaragaye cyavuzwe n'abantu bari bahari batari abanyarwanda gusa, kandi abanyekongo ubwabo nibo bagiye berekana bati hariya hambye hari imirambo y'abahutu b'abanyarwanda nka 50 cyangwa 100, hari ahantu harenga 617 basanze abakoze iriya perereza rya mapingi nyine 617 ahantu bavuga ko APR arizo ngabo z'u Rwanda rw'ubu nyine RDF biciye abanyarwanda n'abanyekongo cyangwa abarundi. Icyo ni ikintu badashobora guhakana, bareke gushakisha impamvu zishingiye ku mategeko ngo twagiyeho nk'uko n'abandi baje. Ntabwo ari kimwe rwose. Ambasaderi, urakoze cyane. Hanyuma rero icyo gihe wowe wari ukuze rwose, wari umuntu mukuru kandi uri muri politike mu buyobozi bw'igihugu. Ndagira ngo nkubaze, ingabo za Kongo uko twabyumvaga zaraje zijya kurwana mu Mutara, zitsindirwayo, bazishinga kuza gucunga umutekano mu mujyi wa Kigali, hanyuma biza kurangira zigize imyitwarire itari myiza irimo ibintu by'ubusahuzi no kuba bafata abagore ku ngufu. Ndetse icyo gihe leta ya Perezida Habyarimana ikaba yarahise isaba ko abo basirikare rwose, kubera ko batarimo kubahiriza inshingano zabo neza, basubizwa muri Kongo yitwaga Zaire. Icyo gihe rero bahise basubizwa. Ariko ndagira ngo nkubaze nk'umuntu wari mukuru icyo gihe ukurikirana na politike, haba hari ibikorwa by'ubwicanyi ingabo za Zaire zakoze mu Rwanda ku buryo byagereranywa wenda na biriya byo muri mapping report? Ibyo nabyo birimo ibinyoma byinshi. Icyambere nakubwira nuko ingabo za Kongo zitigeze zitsindirwa mu Mutara. Barahageze baratsitsimura rwose, birukana inkotanyi icyo gihe, ahubwo bamaze gutsinda bameze nk'abasinze nyine intsinzi, niho batangiye gukora ibintu bitafite discipline. Ariko ntabwo uzabaze n'inkotanyi zarwanye n'abanyekongo. Abanyekongo rwose bari abakomando, bari abahatari, ntabwo bigeze batsindwa ku kibuga cy'intambara. Ahubwo nyuma Perezida Habyarimana nyine aza kumenya ko bari gukora amakosa yo kuvunda, yo gushaka mbese kurya intsinzi hakiri kare. Nibwo yasabye mu buto, aramubwira ati mwarakoze kudufasha, ariko ibisigaye tuzabyifasha. Ntabwo bigeze babipfa ngo abanyekongo baba bagiye nabi. Oya, basubiye mu gihugu cyabo bemye. General Mayere wabayoboye niwe wari uzi ukuntu yashimwe n'ukuntu twashimiye Kongo, ariko ntibakababeshye, ntabwo Kongo yigeze itsindirwa urubuga rw'intambara rwose, ntabwo ari byo. Baratsinze, inkotanyi nizo zibizi. Ahubwo y'abanyekongo bataza, sinzi aho inkotanyi zari kugarukira muri icyo gihe, bose barabizi. Ubwo rero Kongo, ikindi twavuga abasirikare bayo nubwo bagize za indiscipline, ariko nta bantu bigeze bica. Ntabwo bisha abanyarwanda rwose, no. Wenda bararashe bica abanyarwanda bari mu nkotanyi, abo barwanaga nabo, ariko ntabwo bigeze bahohotera abaturage ngo barabica, ntabwo. Ariko bacu aho batereye Kongo baragiye baratsemba. Erega barabarirwaho abantu bapfuye bazira intambara yatejwe n'u Rwanda, barabarwa muri za miliyoni 8 muri iki gihe, ndetse hari n'abavuga 12, kuko byarakomeje n'ubu baracyapfa. Buri munsi yarwo umva ngo Ibeni hapfuye abaturage 150, kandi bose bazi ko ingabo z'u Rwanda za FPR ziri muri buriya bwicanyi bubera muri Kongo y'Iburasirazuba. Ntabwo zigeze bihagarara. Ariko hari ibikorwa, hari n'abandi babigiramo uruhare, barimo imitwe y'inyeshyamba z'abanyekongo, y'abarundi,
nibyo rwose ntawe ubihakanye, ariko buri muntu nyine agomba kwemera uruhare rwe. Na mbere n'icyo gihe ntabwo tuvuga ko ari APR yabikoze yonyine, kuko hari na AFDR bari baherekeje, ariko AFDR amategeko yahabwaga na APR, nabyo birazwi. Haba igihe cy'intambara bajya gufata ubutegetsi, haba cyane cyane na nyuma aho Kabarebe nyine abereye chef d'état major. Ubwo rero AFDR nayo izabazwa ibyaha yaba yarakoze. Ntabwo ari ukuvuga ngo twibasiye abasirikare b'u Rwanda bonyine, abakoze biriya byaha bose bagomba gusubiza bagasobanura bati nibyo koko twaricanye, twemeye icyaha, nimuduhane cyangwa se mutubabarire. Nicyo cyatumye nongere ngaruke kuri ruriya rwego nyunguranabitekerezo twita Rwanda Bridge Builders. Twakoze itangazo rikomeye dushyigikiye ibyo Dr Denis Mukwege asaba. Twebwe dushyigikiye ko ibiri muri raporo mapping bikurikizwa nk'uko l'ONU yabisabye, uretse ko ikimara gusohora, ndavuga iya komisiyo y'irengera ikiremwamuntu ariko ya l'ONU imaze gukora iriya raporo mapping, yasabye ko abakoze biriya byaha byose bivugwamo bakurikiranwa bagahanwa. Kugira rero ngo bahanwe nuko hajya urukiko rudasanzwe rwo kuburanisha abo bantu bose bakoze ibyaha. Ababikoze rero ntabwo ari u Rwanda gusa, ahubwo igitangaje nuko u Rwanda, igisirikare cya FPR nicyo usanga cyihutira kubihakana. Ni kuki mbese niba baravuze nabo mu bindi bihugu bakavugamo na FDLR, kuki ari leta y'u Rwanda yonyine ikomeza kwishyira imbere? Kuki ishaka kuvugira n'abandi? Nitegereze urwo rukiko rujyeho. Ntabwo bigeze bavuga ngo tuzaca umutwe kanaka, kandi burya iyo umuntu arezwe ubwicanyi ntabwo ari ukuvuga ko aba yaciriye urubanza. Hari benshi bagiye baregwa no muri TPR, murabyibuka ruriya rukiko mpuzamahanga rwa Arusha rwavugaga ibyerekeye ubwicanyi bwabaye mu Rwanda. Hari benshi, si benshi cyane, ariko hari abantu bagiye baregwa bagafungwa, igihe cyagera bagahanagurwaho icyaha. Ubwo rero bose nasaba abantu i Kigali kwitonda bakareka umuryango mpuzamahanga ugashyiraho ruriya rukiko. Icyo nashima ni uko twagize Imana, kuko mu by'ukuri biriya Dr Mukwege asaba natwe tumaze kuva raporo mapping yasohoka, nta gihe tutabisabye, nta gihe tutabyanditse. Ugiye nko kuri Google ugatapa raporo mapping ugashyiraho izina ry'umuntu ntibivuga, wasanga za petition, amabarwa, za declaration, ahantu twagiye tujya kubonana n'abategetsi b'ibihugu runaka cyangwa se n'uriya muryango nyine, kugira ngo ibyo raporo mapping yasabaga ko byakurikizwa kugira ngo bishyirwe mu bikorwa. Ariko burya Imana ibireba, yararebaga ikavuga iti mwe nta ngufu zihagije mwari mwagira, murasaba ko leta yabikoze ikurikiranwa, kandi leta ifite amaboko arengeje, sinabona uko nyavuga. Leta burya ifite iyo ari yo yose, niyo yaba ari leta y'agahugu gato kadafite ubukire, ariko baba bafite icyo barusha nkatwe b'abaturage basanzwe. Ariko rero byarahindutse. Imana yagize yegera abantu bari muri komisiyo itanga Prix Nobel de la Paix, no kuvuga igihembo cya Nobel, irabongorera iti nyamara hariya hari umuntu witwa Denis Mukwege, umudogiteri uvura abagore bafashwe ku ngufu, umudogiteri ubasana kandi uzi dosiye ya raporo mapping. Isanga n'abasanzwe ayivugaho barababwira, Imana irababwira iti nimumugire Prix Nobel w'amahoro. Ahabwa iryo shimwe rikomeye cyane ku isi. Guhera uwo munsi rero ijwi rya Dr Denis Mukwege ryaje ryunganira amajwi yacu matoya. Bashatse babyemera, nicyo gituma ndetse bashatse no kumugirira nabi birazwi. Hashize imyaka myinshi bagerageza kwica Dr Denis Mukwege, turabizi, twari gukurikiranaga, ariko nawe akaba ari umuntu w'umwitonzi uzi ubwenge, utajya kwiyandagaza aho yakwishyira mu byago, kugeza naho nyine mu minsi ishize mwarabibonye General Kabarebe atangira kumwikoma, amwita ngo umujenosideri, ngo afatanya n'abajenosideri kubera ko avuga ukuri. Icyo nacyo cyumvikana. Dr Mukwege si umuhutu w'umujenosideri nk'uko Kabarebe yabivuze cyangwa na bagenzi be.
Dr Mukwege ntaho ahuriye n'abanyarwanda bo muri opposition, avugira inzirakarengane z'abanyekongo. Kongo ni igihugu cye cyamubyaye. Hariya mu gace ka Bukavu mu Bushi, FPR yakoze amarorerwa akomeye cyane. Mwibuke ko bacyambuka uwa mbere bahitanye ni Musenyeri Christophe Munzihirwa, umushi w'Imena utararipfanaga, watangiye kuvugira impunzi bavuga bati izo mpunzi z'abanyarwanda murazica muziziza iki? Bati ibyo nabyo, bati kugira ngo utazajya no kubisubiramo reka tukwice. Baragenda bajya mu washefu bariya bami babashi hakurya iriya mu misozi, baragenda barabica kubera ko nabo bavugaga bati impunzi nitwe twazakiriye, n'abantu b'abashyitsi bacu murabicira iki? Bati turabica namo. Ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri kuba Kabarebe yarongereho kuvuga ngo Denis Mukwege ni umushi, ntimugakeke ko burya ari imvugo isanzwe. Harimo agasuzuguro, harimo kumwikoma, harimo no gushaka nyine kumucecekesha, byaba ngombwa bakamwica kugira ngo atazasubira no kuvuga ijwi rye rikumvikana. Buriya Dr Mukwege nta kiri. Dr Mukwege wa mbere ya 2018 yabaye umuntu wumvwa n'isi yose. Mu Bufaransa baramubwira bati ubaye umuturage udasanzwe umujyi wa Paris, aho agiye hose yakirwa nk'intwari, kandi koko ibyo abavuga bavugisha ukuri. U Rwanda rero aho kugerageza kumwivugana, aho gushaka kumwica no kumucecekesha, bari bakwiye ahubwo kuvuga bati nimureke koko tuganire ku byo twakoze. Niba mugomba kutubabarira mutubabarire, bera twabikoze duhubutse cyangwa twabikoze kubera intambara cyangwa twabikoze nk'uko basanzwe bavuga ngo bari bakurikiranye aba genocidaire, ariko ntabwo aba genocidaire ari abana b'umwaka umwe cyangwa bakiri mu nda ya ba nyina bagiye baforomoza. Ibyo rero nanone navuga ko ari nk'insinzi y'ukuri. Buriya kuba Dr Mukwege yarabonye kiriya gihembo ni insinzi Imana yashatse guha abanyarwanda, abanyekongo n'abarundi, abantu bose bo mu karere, kugira ngo wenda bizahagarare burundu buriya bwicanyi, buriya bugome bamwe bakomeje gukwirakwiza mu karere, ziriya bombe bagenda bakwirakwiza hose kugira ngo zizaduturikane, kugira ngo bihagarare. Nabwira rero abanyarwanda twese twifuza umutekano mu gihugu cyacu no mu karere, ari abari mu Rwanda ntibagire impungenge zo kuvuga ngo bagiye u Rwanda. Ntabwo ari u Rwanda rurezwe, hararegwa abakoze biriya byaha by'ubwicanyi. Ntibifatanye n'abagome bagiye kwica abanyekongo, ntibifatanye n'abagome bagiye gutsembatsemba abahutu mu mashyamba. Bamenye ko icyaha Perezida Kagame n'abe bakoze ntabwo kigomba kwandikwa ku banyarwanda bose n'abanyekongo. Kandi iyo tuvuganye nabo, ngiye nkunda kubibabwira, nkabumvisha ko ibyakozwe n'ingoma ya Kigali batagomba kubiryoza abanyarwanda bose. Ntabwo twese twari mu ishyamba twica impunzi z'abahutu, ababikoze barazwi. Nabo rero tukabumvisha ko abanyarwanda turi abavandimwe b'abanyekongo, abanyekongo n'abavandimwe bacu, abarundi turi abavandimwe, ababishe nabo baratwishe, kugira ngo dutegure ahazaza ejo. Cyane cyane buriya turakorera urubyiruko, twebwe mu myaka 10, 15, 20, abenshi ntituzaba tukiriho, ariko twarabyaye, dufite abuzukuru. Ubwo rero turashaka amahoro, turashaka umutekano mu karere, umutekano kandi ujyanye n'ubutabera, umutekano ujyanye na demokarasi, ujyanye no kureshya twese, nta wishyira imbere y'abandi ngo ngewe ndabasumba, mfite metero 2, wowe ufite metero 150 buri gice, n'ibindi nk'ibyo. Abanyarwanda twese tugomba kwiyumvisha ko tureshya imbere y'amategeko, imbere y'Imana, imbere y'ubutegetsi, imbere y'ubutabera, ko tugomba gufatwa kimwe. Abisha abantu bagomba kwishyura abo ari bo bose, cyangwa se bakagirirwa imbabazi, ariko ari rubanda ibagiriye imbabazi, atari bo bashatse kwiha imbabazi kandi bakomeje guhonyora abandi. Murakoze cyane Jean Paul, ndumva wenda kuri iyo ngingo twaba duhagarariye aho, ubutaha twazayigarukaho twitonze kuko hari gukorwa byinshi. Iriya nyandiko twakoze twebwe nka Rwanda Bridge Builders, ubu turi kuyigeza ku banyamahanga benshi, kandi benshi baradusubiza ko ari byiza. N'abanyekongo ubwabo twabwiye ko dushyigikiye initiative za Mukwege, ibikorwa akora,
nabo baravuga bati nibyo koko burya abanyarwanda n'abanyekongo turabavandimwe duhuje inyungu ntabwo ibirego turega abatwiciye abantu turega abanyarwanda bose nicyo tugamije rwose ahasigaye tukishyira hamwe kugira ngo tugarure umutekano nyawo mu Rwanda kugira ngo demokarasi tuyubake iyi nkuta ziri hagati y'abanyarwanda tuzisenye hasigare cya kiraro tuzagenderaho tugana iwacu kandi tujyanye amahoro tujyanye n'ubwumvikane hagati yacu. Murakoze cyane. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Reka rero dusoreze kuri iki kibazo cy'umusore witwa Aimable Karasira uzaramba, ngira ngo ni umuntu uzwi cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse akaba azwiho no kuba yari umuprofeseri muri kaminuza y'u Rwanda, ariko mu minsi yashize akaba yaraje gusezererwa ku kazi azira mu by'ukuri ibitekerezo bye acisha kuri chaîne ya YouTube yitwa Ukuri Mbona. Uyu musore rero nk'uko mwakunze kugenda mubyumva yakorewe itotezwa mu buryo butandukanye, abamutuka, abamuhindura umusazi, ni ibintu byinshi cyane, ariko noneho ikibazo cyaje gukomera mu mezi nk'abiri ashize ubwo uyu musore yaje kugira atya asaba pasiporo y'u Rwanda nk'umunyarwanda ufite uburenganzira bwo kuba yatembera akajya aho ashatse hirya no hino ku isi, ariko uyu musore birangira pasiporo ayimwe kuko muri aya mezi abiri yose ntiyigeze ayihabwa. Ubusanzwe bivugwa ko pasiporo y'u Rwanda iyo itinze imara iminsi 3, kandi ibyo twese turabizi, mu minsi rwose 2 cyangwa se byatindika 3 baba bayiguhaye. Ibi rero mu by'ukuri byaje gutuma Aimable Karasira agira agahinda kenshi, biba ngombwa ko abivuga kuri chaîne ya YouTube, avuga ko yasabye pasiporo akaba yarayibwe. Ku munsi w'ejo rero ku itariki 13 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka nyine, Aimable Karasira yari afite isabukuru ye y'amavuko. Ikintu cyaje gutungurana cyane nuko mu bari baje muri iyo sabukuru y'amavuko nk'uko tubikesha ikinyamakuru Umubavu TV, hajemo intumwa ya Amnesty International yari izaniye Karasira pasiporo yagenewe na Amnesty International. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ibi bintu byo mu by'ukuri ntibyagaragara nk'igisebo mu gihe umuryango mpuzamahanga wagenera umunyarwanda pasiporo kubera ko yayimwe n'igihugu cye kandi nta byaha kimurega? Muvandimwe Jean Paul, buriya twaratewe kuko abayobozi b'igihugu cyacu babaye ba nta soni kuko ibintu bakora wibaza niba baba babitekereje cyangwa niba bakurikiza inyungu z'abanyarwanda ukayoberwa. Mu by'ukuri rero kuri dosiye ya Karasira nsanga inyungu bakurikije atari iz'u Rwanda, ari iz'ingoma iri ku butegetsi gusa. Ufata umuntu nka Karasira ukamwirukana ku kazi ngo nuko avuga ukuri, bwacyo ukamwima na pasiporo kandi wenda ashaka kujya kuruhuka gato mbere yo kugaruka mu Rwanda ngo akore bimeze ibyo akora n'ubundi. Bigaragaza nyine cya gitugu, bigaragaza ko iyo ukoze ikosa ryo kutavuga rimwe nako kutavuga rumwe na FPR Inkotanyi ku bibazo bimwe na bimwe, kuko Karasira murabizi ko ari umucikacumu wa jenoside, hari ubwo ajya avuga ibyo atekereza ku byabaye mu Rwanda, ariko icyo nzi ni uko ari mu rwego mbese rwa Kizito Mihigo wo gusaba abanyarwanda, nubwo tutagomba kwegirwa amateka y'ibyabaye bibi mu Rwanda, ariko ahamagariza abanyarwanda kujya mu nzira y'ubwiyunge kandi bugendeye ku kuri. Icyo gituma ikiganiro cye ari Ukuri Mbona. Njyewe Karasira ntituziranye, ashobora kubanza, ariko nanjye maze kumumenya nkurikira ibiganiro bye, ariko asanga ari umunyakuri koko. Nta kindi yasabye pasiporo kandi abinyujije mu mategeko, barayimwima. Ubwo rero kumva niba koko hari umuryango mpuzamahanga urengera ikiremwamuntu wamuhaye ubushobozi bwo kuba
yatembera akajya aho ashatse nk'umuntu, kuko ntabwo ari imfungwa. Karasira si imfungwa, nta cyaha yakoze ngo abe yagihanirwa bamubuze kugenda. Ubwo rero yari akwiye koko iyo pasiporo. Ngenda byishimiye ko hari umuryango urengera ikiremwamuntu wavuze uti ubwo leta yananiwe gukora inshingano zayo, reka twe tubikore, tumufashe, tumusubize ubumuntu bwe. Ikindi ntabura kuvuga rero kibabaje kubona leta y'u Rwanda, ndashaka kuvuga guverinoma ya Paul Kagame, kubona yambura Karasira uburenganzira bwe bwa muntu n'uburenganzira bwe bw'umufonctionnaire ukorera leta wigishaga muri universite, bakamwirukanisha cyangwa bakamwirukana, akirukanwa n'umuzungu utari ufite n'ubwenegihugu bw'u Rwanda. Ariko umuzungu akaba amaze kubihemberwa, bamuhembeye nyine, bamuhembye ko yirukanye Karasira, ko yabaye umunyeshuri mwiza, ko yabaye intore. Bamutegetse kwirukana Karasira, arabikora, barangije bamuha ubwenegihugu, bari kwima Karasira. Mwumve neza ko uriya bwana Kotoni bari Koto we baramuha uburenganzira bakanarenza ubwo abanyarwanda bafite. Karasira bakamuhonyora, umuzungu bati fata intebe, henduka umunyarwanda, turaguhembye. Ejo bundi uzumva yabaye ministre wenda, mu gihe Karasira bakomeza kumubuza uburyo. Icyo navuga gusa nuko kuba yarabashije kubona pasiporo ni igikorwa cyiza uwo muryango wayimuhaye wakoze. Reka turebe ibiri bikurikireho, kuko si ubwa mbere leta ya Kagame ihohotera n'iriya miryango yitwa ko ari inyamahanga, ariko yaje gukurikirana uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Muribuka ko ba Human Rights yabirukanye mu Rwanda, n'abandi benshi, za Médecins Sans Frontières, bose bagiye birukanwa kubera ko bavugiye abaturage. Ubwo rero icyo twakwifuza nuko leta yakwikubita agashyi noneho ikareka Karasira akajya aho ashatse, iyo pasiporo yahawe akayikoresha nanone akurikije amategeko, ariko ntibarenze ku byo bamukoreye. Niba mureke agira amahoro, ajye hanze wenda aruhuke, akaba barafite, azagaruka akomeza imirimo asanzwe akora mu Rwanda, cyangwa se abaretse ntabwo bitureba. Ariko bigaragara ko guverinoma ya Paul Kagame ishyira abanyamahanga cyane cyane b'abazungu, ibashyira imbere kurusha uko yita ku nyungu z'abanyarwanda. Karasira rero tumubwire ko tumukomeje, tumubwire ko twishimiye ko yabonye pasiporo. Ahasigaye duteze amaso ibyo leta ya Kigali ibasha gukora. Nizere gusa ko batazabyivangamo, kuko niba barayimwimye si ukuvuga ko atakiri umuntu. Ukuri kugomba gushyirwa imbere, uko kuri Karasira abona natwe niko tubona. Murakoze. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Dusoje rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugushimira ubwitange wowe wagize, umwanya waduhaye kugira ngo uze ufashe abakunzi biza tubireba tugaceceka. Tunizera ko n'ubutaha Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana nitukwitabaza uzaba hafi ukadufasha. Reka rero ngusabe cyangwa se nguhe umwanya wo gusezera ku bari baduteze amatwi. Urakoze cyane, ndumva twaganiriye bihagije, ntabwo ndi burenzeho byinshi, ariko icyo nsaba abanyarwanda ni ukwihangana, ni ukuva ku muco wo gushyamirana bitari ngombwa, ni ugufata inzira yo kwishyira hamwe. Abantu bakavuga bati ntiduhuje byose, ariko inyungu duhuje ni amahoro n'umutekano n'ubumwe. Icyo duhuje ni uko dukunda igihugu cyacu, ibyo tudahuje turabizi, ariko reka tubisige inyuma yacu, dushyire imbere gusa inyungu, dushyire imbere yacu inyungu z'igihugu, inyungu z'abanyarwanda na za valeur, ni ukuvuga indangagaciro duhuriyeho, aba arizo dushyira imbere zituyobore, twubake cya kiraro kizaduhuza. Ni naho narangiriza, nkabwira bagenzi banjye duhuriye kuri uriya mushinga nyine wa Rwanda Bridge Builders, n'abanyarwanda bose bifuza kuza gufatanya natwe, mbibutsa ko ntabwo akajagari ariko kazatuma dutera imbere. Ntabwo kandi dushaka gushyiraho ikintu cyamuvoma
ngo kibuze buri muntu gukora no, turashaka gusa gushyira hamwe ingufu, byumvikana nanone ko buri muryango ukomeza imirimo isanganywe, ariko ibyangombwa tukabifatanya kandi mu bwubahane no mu bwigenge bwa buri munyarwanda no mu bwigenge bwa buri shyirahamwe cyangwa rwa buri shyaka. Aho ngaho rwose ni ahantu tugomba kumvikanisha. Ntabwo naje nje kwigisha bya Rwanda Bridge Builders, ariko nanone muri iki gihe simbona ukuntu natanga ikiganiro ngo ndangize ntayivuzeho. Ni umushinga mwiza, ni umushinga wo guhuza abanyarwanda, ni umushinga wo kubaka ubumwe, umushinga cyane cyane wo kugarura demokarasi mu gihugu cyacu. Murakoze. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Inshuti mwari muduteze amatwi, rero dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubashimira namwe ko mwaduteze amatwi. Twongere tubasabe gutanga ibitekerezo byanyu mubinyujije kuri email yacu mporanepo@gmail.com cyangwa se mutwandikire mubicishije kuri chaîne yacu ya YouTube. Tubasabe kandi mukomeze musangize ibiganiro byacu bagenzi banyu, ari nako mukomeza gukora subscribe kugira ngo twagure umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro, wubaha amategeko, wubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ugendera ku mahame ya demokarasi. Reka rero tubwire Laure Uwase tuti congratulation, ndetse tubwire Karasira tuti congratulation, tunashimira umuryango wa Amnesty International wabonye agahinda ka Aimable Karasira ukamugenera pasiporo. Tunashishikaze kandi abanyarwanda kuguma ku muco wo kuvuga ukuri, kuko byanze bikunze ukuri ko niyo kwatinda ariko birangira gutsinze. Murakoze cyane, mwari kumwe na Jeanne Pomsene Nkoramusanga mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Nakagaruka rero, ubwo naho ubutaha, mugire amahoro kandi mugire umunsi mwiza.